Ndakwiyamye n'ikindi gihe ntukamenye akantu katagira amafaranga n'ibikweto byacitse gusa, ahubwo we k'amafuti ni uri type yanjye. I don't want peace. Yanze kora bi. Ese bano banyeshuri bari mu biki koko? Urambonera ngo barashaka kwicanara. Chéri, banza umpobere cyane. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Njye ndimo ndaza nikinira. Nanjye ariko niho naringiye. Iyo umuntu ari gukina sasa. Ngiye kwiyahura. Icyuki, uhagaze nkakubwira se? Umbwira iki se? Hagarara nkubwira, ariko urumva ibyo nkubwira? Icyuki y'amakuru. Gusa uri kuvuga ngo iki rwavuze vuba? Ako nawe wajya uzi ko ndi umuhungu. Ubundi se wigiraga make, siwumva ko ubaye umuntu noneho? Oh, Clemence wanjye, ni ukuri muri no minsi ngukunda, umukobwa mwiza twigana rwose. Urankunda, reba ibikweto cyane ibikaro, ubusa iki ni igiki rwambaye? Gusa inkweto zanjye zibaye iki koko? Zibaye iki? Ni amafaranga ntaki. Urukundo se barurya mu ki? Ngo urukundo unywa amazi birashira, ni n'ibyo yambwiraga, ndigendeye. Ariko zihagarara mbanze nkubwire. Ubundi gakobwa, reka mbanze nkubaze, ubundi si ngewe uguhagaritse? Niba ari jyewe uguhagaritse. None se ko ndeba nkuhagaritse, nkaba ndeba ushaka no kwihagarika? Hasi niho bihagarika cyangwa bihagarika mu musarane? Ariko se ubundi cyane wampaye nimero zawe koko? Nimero zanjye ndaguha imibare itatu ibanza, irindwi ya nyuma uyishakire. Ubwo se basi ni irindwi, itatu ndayishakira. Umuntu narageze ndabona, umva wagahungu, ndakwiyamye, ndakwiyamye n'ikindi gihe ntukamenye akantu katagira amafaranga n'ibikweto byacitse gusa, ahubwo we k'amafuti ni uri type yanjye. I don't want peace. Yanze kora bi. Ese bano banyeshuri bari mu biki koko? Urambonera ngo barashaka kwicanara. Ariko uzi ko abanyeshuri bari aba kera, musigaye mwifata mugakubita n'abayobozi banyu. Ngiye kujya mu ishuri, uri kumva nawe wa mukobwa? Iyo nangayo arambona. Kandi niwe wubiteye, ubundi wamukubitiraga iki? Wamukubitiraga iki? Ibikweto bibi gusa. Sinka wari urimo uragenda. Chéri, banza umpobere cyane. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Njye ndimo ndaza nikinira. Nanjye ariko niho naringiye. Iyo umuntu ari gukina sasa areba kigongogongo. Wese warebaga he? Wowe warebaga imbere? Wapi kabisa ni. Wowe warebaga imbere? Buriya niyo twabyara n'umwana ntabwo namenya ko ari uwawe. Ureba he? Ntabwo uru rukundo rwacu rurimo amanyanga. Kubw'ibyo rero rwose wapi. Babe, basi hangana. Wapi. Babe, urabizi ndagukunda. Ndabizi ko urankunda se, ubu urankunda. Ubundi se wabona ari kumwe nawe urimo uragenda yarakubonye ugenda uhenereje yavuga ngo, Twese ntabwo dukubitane hano, ariko tumeze. Wapi kabisa, buriya abagabo baba bafite ibyabo baba barimo baba. Si babe, ntabwo nari ndi gukina. Gusa nyine igihe tuzi wapi tuzabyuka, ariko Babe, njyewe wapi wakwihangana. kabisa. Se babe, wakwihangana. Yaba Yesu we, mbuze chéri. Ubu ngubu se koko abachéri ukuntu babuze. Ubu se Always. Yo, icyuki se wabaye iki? Ese ko ndeba uri aha wenyine? Nasagira ngo mbe mpari kumwe nawe. Uzi ko nukuvuga nabi. Kuvuga nabi si wowe nkubwiye nabi. Shara kuvuga nabi bagukatiye. Bande Wabona bankatiye? Disi bagakatiye yo, nahise byakubaho. Inde? Nanjye bimbayeho sha, ahubwo reka mwibwirire, urumva? Wimfasha. Baba baretse kukibwira n'ubundi bakatiye, ndabizi nta kindi kibazo cyaba cyabaye aha rwose. Sagira, ntabwo nakwemera nubwo gitusi wanjye yanyanze, ariko aracyahari. Nose ubundi ukubera iki? Urabona mwayihe? Ntabwo, reba ibikweto uba wambaye. Igisore cyiza cy'igishongore nkanjye Gitusi koko. wanjye aracyahari, ntabwo nakwemera. Reba ibikweto uba wambaye. Nose ubu inkweto Ntabwo zigutwaye iki nakwemera. koko? Inkweto Ntabwo zigutwaye iki? ntabwo. No, ndi mwiza, urumva niyi gusa ariko ntabwo ndeba. Problems always. Gitusi wanjye. N'ubundi gitusi yakwanze wowe. Ndekura. Si koko urangatiye koko? Mbese gato nitabe na telefone. Halo, izo miliyoni zigezeho ehesha? Ntabwo nari nzi ko bayatwoherereza abo bantu. Iyo bizinesi twayihereye kera tuyikina aha sha, nari mbizi ko ziri buze pe, nari mbizi ko ziri buze. Ahubwo reka nze nyatore, reka nze mfate moto. Ese Mu ni miliyoni. wowe nari narakubuze? Basi tuganire noneho, twaganira. Se wowe ahubwo ko uvuze utuntu twiza. Nakubwiye ko None uretse ko tuzanahana Ese n'imbabazi, Bebe, ariko sinanakubwiye ko wapi nimba ndi kabisa. gukina? Bebe, urabizi ndagukunda. Uretse uba uri gukina n'abasore. Nese Wajya ukina n'abakobwa se? Wajya ukina wapi wapi kabisa. Ase bebe, watse kubinkora. Uri kamite. Ase bebe, waretse kubinkora. Uze kundeba tuganire. Ariko twegumane, twegumane. Suraba ibintu nkoreye, mfite unanzanye imbere n'ibikweto kiba cyambaye gusa. Aki. Sister, mbwira ukuntu rero usigaye ukorera n'uyu Inde? muryango. Reba n'ibikweto aba yambaye, njyewe n'umuntu urabona twakundana. Umva rero nguzitere story. Ako gatipe twahuye karangije karanyiyongoza ngo karashaka kuntereta none muri kumwe. Reka, njye ntabwo ndebera ibikweto aba yambaye, njye ntabwo na uno muntu. Bro, yangana, icyakora baraguhaye nyine tu, nari narakubwiye. Ni ukuri kw'Imana, ibyo gutereta mbivuyemo, mbivuyemo, mbivuyemo. Bonjour, comment ça va? Je m'appelle. Sit down, sit down. Oh my God, bro. Sit down. Ubu tugiye kwiga isomo chimie. Niyo tugiye kwiga ubu ngubu. Oh my God, bro. Hell no, man. What the fuck, man? Umwana uriya muswa yaranditse. Yaranditse. Teacher, ibyo ni ibiki koko? Rero nk'ukuntu uba wambaye. Ubundi uri umuntu wowe. None rero, none ntabwo tuganiriza. Ariko uyu si wa mukobwa twahuriye hariya hanze? Ntabwo ari wewe? Ni njyewe nyine. Akira, abanza ubikosore biri turashobora. Ureka kabibasha. Bikosore turebe. Teacher, wowe urabeshya. Aba bana rwose mufite agasuzuguro, mufite agasuzuguro. Ariko uriya mukobwa ni Jesus is Lord. Amagambo angana gutya kiyakura he? Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, bro. You get your goddamn ugly ass. Ariko mutuze mw'abana mwe, dore ko mufite agasuzuguro. Teacher, wowe nubona. Wabonye ukuntu bandika kenshi, wabibonye? Umuginga. Abana, banze mubwire. Aka ni agasuzuguro. Yavuye mu mwanya waza hano. Ariko nari kumusobanurira. Banze menye ibibazo biri hano. Ariko ubundi iri shuri murimo muriga iki hano? Teacher, ni Kevin. Musobanura mufatanye se? Mwari muhekeranye? Nyine nari meze Musobanura. gutya, niko ndakubwira ngo arebe. Bambarize tica, bambarize. Ese bako nawe wagihunguye cy'imisatsi ibiri, urabona rwose amagambo kiba gifite icyicaro ntabwo. Wasikishije se bebe, wakize yakize. Umuhungu ni cyari ikigo kandi wa mukobwa nawe reka mubwire, mu kanya amasomo narangira duhurira hariya muri sale y'ikunywa hano. Uraba ugiye kubwira ibibazo. Ako se icyo twahunga nawe nta jambo mfite kuvugana n'uyu. Umuntu asaba nta n'icyo anafata se. Hano ko waje kwiga, waje gufata ibyaha ntubwire nawe, kandi amasomo narangira mu nsange muri sale y'ikunywa hano byinshi. Pardon monsieur, je peux demander la toilette à la toilette. Isaha yo kurya ntabwo ziragera rero. C'est bien ko mvuze toilette, ubuje mvuga ko. Yicaye rwose. Nyibwira wowe ikibazo ufite. Njye nabuze ibiganje Sagihango. Sagihangaganye. Ntamubuze. Asa kumbwira ko ukimbwira umwe amakaye wawe. Ubundi se kuki tubona umunyeshuri mu ishuri n'umwe? Ese iyo dusohoye umunyeshuri mumuzana ko twiga gusa? Cyangwa kuki utuma abanyeshuri bicara? Teacher, Ibyo bintu bitekerezo twabuze. Ni ukuri twabuze Sagihanga wawe. Uranze, ngiye kwiyahura, ngiye kwiyahura, ngiye kwiyahura.